Nongere mbifuriza umugoroba mwiza mwe mukomeje kwibanira natwe ni mu kiganiro Salus Quiz. Uyu ni wa mwanya tuba twaguteguriye icyegeranyo ku kintu runaka cyerekeranye na siyanse n'ubumenyi bw'isi muri rusange. Nkuko benshi mwagiye mubidusaba ko twazabasobanurira ukuntu imigabane igize isi yaho zifatanye nuko nyuma ikaza kugenda itandukana kugeza ubwo tubona buri mugabane ugiye urukwawo. Ni mu gihe nanone hamaze kwemezwa ko mu migabane irindwi yari igize isi hagiye kwiyongeraho undi mugabane wa munani uherutse kuvumburwa vuba. Aha ngo ni nyuma y'igihe kirekire uyu mugabane wari umaze uri munsi y'amazi, dore ko haciye imyaka isaga miliyoni 86 yose waribiye munsi y'amazi. Ibi ni nabyo byatumye nta muntu upfa kuwuca iryera. Muri iki cyegeranyo urabasha gusobanukirwa ukuntu cyahoze ari ihuriro ry'imigabane rya Pangea na Gondwana cyaje gushwanyagurika maze kikavamo ibice binyuranye byavuyemo iyi migabane tubona, ariyo Asia, Afrika, Amerika, Oceani, Uburayi na Antarctica. Urabasha no kumenya byinshi kuri uno mugabane mushya uherutse kuvumburwa wahawe izina rya Zelandia. Ese ni iki kidasanzwe kigaragara kuri uno mugabane? Kuki waciye muri humya abahanga mu bumenyi bw'isi kuva kera ntibabashe kuwumenya? Ntimucikwe, njye wabategura iki cyegeranyo ndi Christophe Wizeye, ni Salus Quiz. Mbahaye ikaze. Nk'uko bigaragazwa n'ubushakashatsi ngo haciye imyaka irenga miliyoni 150 yose icyahoze ari ihuriro ry'imigabane rya Gondwana ritandukanye maze haza kuvamo iyi migabane tubona irimo Asia, Afrika, Amerika n'indi. Umuhanga wabaye wa mbere watangaje ko iyi migabane dutuyeho hari igihe yahoze ifatanye ni Abraham Ortelius, akaba ari umuhorandi wabayeho hagati y'umwaka w'igihumbi 527 n'igihumbi 598. Nyuma ye ibi byaje kongera gushimangirwa n'umudage witwaga Alfred hari mu mwaka w'igihumbi 912. Gusa iki gihe abantu benshi bakomeje kurwanya ibi bitekerezo, nuko Wegener abitsimbararaho abisobanura yifashishije teori zitandukanye harimo iyitwa Plate Tectonic Theory. Aha yavugaga ko habayeho kwicugusa kw'ibice bigize ubutaka bw'isi, nuko icyo yise plates cyangwa ibice binini by'ubutaka bigenda bitirimo. Ururimi rw'icyongereza byagendaga biva mu myanya yabyo bitewe no kwicugusa k'urukoma rwari mu nda y'isi ndetse n'imitingito ya hato na hato bigatuma hejuru hasaduka maze ibice bimwe bigatandukana. Ibi byatumye ahagana mu myaka miliyoni 215
na miliyoni ijana mirongo irindwi n'eshanu yose ishize, icyari ihuriro ry'imigabane rya Pangea kishwanyuzamo ibice bibiri, maze icyari Gondwana kirashoka cyerekeza mu majyepfo, mu gihe Lulazi yo yatembye igana mu majyaruguru y'isi. Hagati hasigara ya nyanja yari ngari yitwaga Tethys. Nyuma y'iri ya myaka isaga miliyoni 215 yose ishize, cya gice cy'amajyepfo cya Gondwana cyakomeje kugenda gicikagurika, ari nako ibice bikigize bitandukana buhoro buhoro. Ubwa hari mu gice cy'amajyepfo y'umukandara w'isi wa Equateur kizwi ku izina rya Southern Hemisphere, ni nako no mu gice cy'amajyaruguru byari byifashe cya Northern Hemisphere. Uku kwitandukanya kwakomeje kubaho, ubutaka bukomeza kugenda bucikagurika, maze mu majyepfo haza kumanyuka igice kimwe cyatembye cyerekeza mu majyepfo ku nkondo y'isi yo hasi. Iki gice nicyo cyaje kuvamo umugabane wa Antarctica. Ku rundi ruhande, ikindi gice cyaje kwerekeza mu majyepfo y'uburengerazuba bw'isi, maze cyitwa South America cyangwa Amerika y'Amajyepfo. Ubwo ni mu gihe hari hasigaye igice kandi kinini cy'ubutaka bwarimo hagati, cyaje kuba Afrika. Aha ni mu gihe ku rundi ruhande n'ibindi bice byakomeje kugenda byicuma byerekeza mu burasirazuba bw'Amajyepfo. Aha hari harimo agace ka Australia kaje kugenda gatirimuka buhoro buhoro, nyuma gato katangiye gukurikirwa n'ikindi gice cyaje kwiyomora kuri Afrika aricyo Madagascar. Mu gihe twari turi kureba uburyo ibice by'amajyepfo byagiye bitandukana, reka dusubire mu gice cy'amajyaruguru cya Northern Hemisphere. Aha ni hahandi hari hari igice cyitwaga Lulazi. Iyi nayo ngo mu gihe Gondwana yari iri kugenda yitandukanya, ibice byayo nabyo byatangiye kugenda bitandukana, aho kimwe cyerekezaga mu burengerazuba bw'isi, ikindi kimanyuka cyerekeza mu burasirazuba bw'isi. Gusa nkubwire ko intandaro y'ibi ngibi yaterwaga no kwica gusa k'urukoma rwo mu nda y'isi, kwatumaga bimwe mu bice bigize ubutaka birokera bikagwamo, bikanakurura gucika cyangwa kumanyuka k'ubutaka, maze igice kimwe kigatemba cyerekeza ku ruhande rumwe, ikindi cyerekeza ku rundi. Kuri Lulazi naho ibice byayo byaratandukanye, nuko igice cy'amajyaruguru y'uburengerazuba bw'isi aricyo cyaje kuvamo Amerika y'Amajyaruguru gitemba cyerekezaho, mu gihe ikindi gice cyari gisigaye gifatanye n'akandi gace kari kanini cyane k'amajyaruguru y'uburasirazuba bw'isi kigenda cyerekeza ku nkondo y'isi ya ruguru. Nuko agace kamwe kaza kwitwa Uburayi, mu gihe cya gice kinini cyerekezaga mu majyaruguru y'uburasirazuba bw'isi cyaje kuvamo umugabane wa Aziya tubona muri iyi minsi, ya nyanja ya Tethys yatandukanyaga Gondwana ndetse na Lulazi. Amazi yayo yakomeje gukwirakwira hagati ya bya bice by'ubutaka byagendaga bimanyuka maze bigatandukana, nuko haza kugenda havuka izindi nyanja zinyuranye nka Mediterane, Pacifique, Atlantique n'izindi. Turebye neza, riri yatandukana ry'ubutaka bw'icyahoze ari Gondwana na Lulazi ryabaye, maze ibice bitandukanye by'ubutaka bw'isi bikamanyuka bigatandukana, haciye igihe kinini cyane, kuko ngo byatangiye kuba muri periode isi yanyuzemo yitwaga Jurassic period. Iki kikaba cyari igihe isi yanyuzemo ari nabwo za nyamaswa z'inkazi za dinosaur zabayeho mu mateka y'isi zari ziganje cyane. Nanone kandi ngo muri iki gihe cya Jurassic period nibwo ku isi umubare munini w'ibiguruka wari utangiye kwiyongera, dore ko muri icyo gihe aribwo isi yari itangiye gutora agashyuhe. Gusa ntimubyumve gutya ngo mugire ngo ni vuba, kuko haciye imyaka ikabakaba miliyoni 184 yose. Twakomeje kuvuga uburyo habayeho gutandukana kwa bimwe mu bice by'ibyari bigize isi, ariko se mu by'ukuri ibikoko byabayeho ni izihe gihamya nyirizina zigaragaza ko ibi byabayeho? Kiracyari ikiganiro Salo Squeeze, ntimukureho urushinge.
duteye akajisho mu nyandiko z'abajeografi, ndavuga abahanga mu bumenyi bw'isi babayeho hambere, hagaragaramo ingingo nyamukuru ntakuka zigaragaza ko hari igihe iyi migabane yose tubona ku isi yahoze ifatanye. Reka nze turebe theories cyangwa amateori yashyizweho n'inzobere abasha gusobanura ibi bintu. Teori duhereyeho ni yitwa tectonic theory. Iyi teori ikaba yarazanywe n'umudage witwaga Alfred Wegener harahagana mu mwaka w'1912. Gusa icyo gihe Wegener ntiyabashije kuyisobanura neza ngo abantu bumve uko byagenze. Ibi byatumye abandi bahanga buririraho maze baza bayisobanura. Uyu ni umuhanga mu bumenyi bw'isi witwaga Van der Erist. Yaje gusobanura ino teori ya tectonic theory. Agendeye kuri ino teori ngo mu gihe isi ifite ibice bitatu by'ingenzi by'ubutaka uvuye hejuru ujya mu bujyakuzimu, ari byo crust, mantle ndetse na core, bishatse kuvuga ko crust ari iki gice cy'ubutaka tubona hejuru gikurikirwa munsi na mantle, hakaza n'ikindi cyitwa core wagereranya n'inda y'isi. Aka gace ka gatatu rero ka core ngo kagizwe n'urukoma rushyushye cyane ku buryo rwivumbagatanya rushakaho rwasohokera, rugatuma ibice bimwe na bimwe by'ubutaka bw'isi bigenda bimanyuka ibindi bigatandukana. Ikindi ngo uru rukoma rutuma bimwe mu bitare binini kandi bikomeye cyane bigize cya gice cya manto bishonga bikagwamo, bihita bitera ingaruka imusozi ku buryo ubutaka bushobora kwiyasa bugenda butandukana umunsi ku munsi. Ibi rero ngo ni nako byagenze maze biza gutuma icyahoze
y'abahindi. Nkuko Dr. Hammond yabigaragaje ngo kimwe mu bice bizagenda hari kimwe cya kabiri cy'igihugu cya Ethiopia, igihugu cya Somalia cyose, igihugu cya Kenya, Tanzania ndetse na Mozambique. Ibi katwereka ko ibihugu nk'u Rwanda, Ubugande, Uburundi ndetse na Malawi bishobora kuzaba ari ibirwa biri mu nyanja y'Ubuhinde. Gusa hani mu gihe amazi y'inyanja y'Ubuhinde yazanyura mu gace k'uburengerazuba k'umuhora wa Rift Valley, tubonamo bya biyaga nka Albert, Edward, Kivu ndetse na Tanganyika. Ubushakashatsi bwamaze kugaragaza ko agace kari kwihuta cyane ari agace k'amajyaruguru kari muri impande eshatu ya Afar, hagati y'ibihugu bya Ethiopia, Eritrea ndetse na Djibouti. Mu mwaka w'2005 abahanga bagaragaje ko aka gace ka Afar kamaze gutirimukaho metero 100 ugereranije n'uko kari kameze mu gihe cyashize. Dr. Hammond yatangaje ko ibi nibiramuka bidahuye na kirogoya ngo ntibizabaho vuba, kuko kugira ngo amazi y'inyanja y'Abahinde azirohe muri uriya muhora agendeye ku buryo buriya butaka bugenda butandukana ngo ni mu myaka miliyoni 50 yose iri imbere ibi byazaba bigezweho. Urushinge.